بركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. شيماني كوزب جوزيني بيا الله سبحانه وتعالى أما هو رويي موزي مبوزي نبيجيري كوزب جوزيني هم محمد صلى الله عليه وسلم ومليان غوي نبقى صحابة نبقى كوريكي نزيلا زيزا توزاني نبقى كوريكي رجزا كوموسي مروكا natu Allah subhanahu wa ta'ala kugwimuheze n'imbabazi adushyire muri bo. Bavandimwe, dukomeza isomo ryacu ijyanye n'amateka ya Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ejo twari mu ntambara yaje kumenyekana ku izina rya Badr, bitewe n'aho iyo ntambara yabereye. Nk'uko twagiye tubisubiramo, ni ku mariba yitwa Badr, ni mu majyepfo ya Madina, ufashe inzira ugana i Maka, kandi ubu hakaba ari kuri kilometero hafi 130 uvuye Madina. Twabonye ukuntu rero byagenze. Intambara yabaye nk'irangira, bimaze kugaragara yuko Abakureshi baje biyemera, baje Abu Jahali avuga ngo bagomba kumara aho ngaho iminsi itatu, ariko bemeza yuko abarabu bagomba kubatinya, akamenya yuko bakomeye. Ndetse na Rasulu sallallahu alayhi wa sallam n'abasahaba ntibazongere gutekereza yuko hari icyo bashobora gukora ku mari z'abanyemaka igihe zaba zinyuze muri ziriya nzira. Intambara yarangiye hamwe n'uko kwibona no kwiyemera kose batsinzwe, kandi nabi cyane 70 barahataye agatwe, cyane cyane abayobozi muri bo barimo na Abu Jahali waje ayoboye iyo ntambara. 70 bafatwa mpiri, bafatwa mateka, bava matekwa, bafata nyine aringaruzwa muheto. Byagenze biterere nyuma yo gutsindwa kw'aba bantu, kuko bakeya muri bo bari batangiye no kwiruka nyine. Intambara irangiye rero, Rasulu sallallahu alayhi wa sallam yagiye inama n'abasahaba uko bari bubigenze. Icya mbere, bafashe iminyago. Iminyago nyine ni ibintu umarwanaga umwanzi yaba yataye mu nzira cyangwa aho ngaho ku rugamba. Hari byinshi rero byafatiwe, harimo ingamiya zitari nkeya, harimo ifarasi zimwe na zimwe, harimo n'indi mitungo inyuranye bataye aho ngaho mu nzira. Iyo rero ni ikintu cya mbere cyahabonetse. Icya kabiri ni uko hari abo bantu bafashwe nyine ari bazima bagera kuri 70. Intumwa yacu imaze kujya inama n'abasahaba, bafashe icyemezo cy'uko abo bantu nyine bigura kugira ngo barekurwe basubire iwabo. Nuko rero kuko batari bitwaje nyine, bamwe wenda batitwajwe n'ibyo bashobora gutanga kugira ngo barekurwe, bamaze iminsi nyine bategereje abantu b'iwabo, abavandimwe babo, inshuti zabo zo mu miryango ko ziza kugira icyo zitanga kugira ngo barekurwe. Abandi rero batari bagifite, kubera yuko nyine wenda n'imiryango yabo idakize, abo ngabo intumwa yacu yatanze itegeko ry'uko icyatuma barekurwa bagasubira iwabo ari uko buri umwe yahabwa abana 10 mu bana b'abasahaba, haba mu bansari cyangwa mu bahagirina, bakabigisha gusoma no kwandika. Abo bana bamara kubimenya, uyu ubwo nyine
icyo ni cyo cyiru azaba amaze gutanga. Ubwo rero akaba yafata inzira agasubira iwabo i Maka. Nuko ngo rero byagenze, abenshi bashoboye gutanga nyine ibyo bagomba gutanga kugira ngo barekurwe, birimo imitungo itandukanye, ariko abandi rero batari bayifite bakoze ibyo ngibyo bigisha abana b'amadini, hanyuma rero bararekurwa basubira iwabo. Ikigaragara rero ni uko intambara yarangiye ityo, hanyuma iravugwa muri Korani, muri aya zitandukanye. Urayisoma muri surati al-Anfal, ugasoma aya ziganiraho, isoma no mu zindi aya zitandukanye za Korani, ndetse no muri hadithi z'intumwa yacu zitandukanye, aho bayiganira. Yari intambara rero ikomeye cyane mu kuri, kuko niyo yari intambere niyo ntambara ya mbere yabaye hagati y'abayisilamu n'abatari abayisilamu, kandi abayisilamu bakayitsinda. Yatumye rero isilamu noneho naho izina ryayo ritari ryakageze mu buryo cyangwa mu bundi rihagera, ikamenyekana, ndetse abantu bumva ko nyine igihugu cya Madina, leta ya Madina atari leta umuntu yapfa kwisukira. Abayubaha rero barayubashye, batarayubahaga n'abandi rero bayikerensaga, bumvaga ko wenda ari abantu bacishamo ijisho uko bishakiye, nabo ngira ngo bumvise ko atari ibintu bapfa gukora gusa. Ngira ngo isomo ryacu tuzangirize aha ngaha, ariko turebe nyine icyo inyigisho dukuramo. Zirahari nyinshi cyane. Iya mbere ni uko intumwa yacu isohoka ntabwo yari isohotse igiye kurwana, nta nubwo yari isohotse igiye mu ntambara, ahubwo byari mu rwego rwo kugira ngo igaruze imwe mu mitungo ya ba muhajiruna yari yarasigajwe i Maka ku ngufu, cyangwa abanyirabo barayambuwe ku ngufu. Icya kabiri ni uko kwibona no kwiyemera witwaje yuko ufite imbaraga z'isi, hari ubwo uhura noneho n'imbaraga zitari iz'isi, ugahura n'imbaraga nyine zirimo Imana ishobora byose, ukaba rero wakuramo isomo, ari nabyo byabaye ku Bakurayishi baje biyemera bashaka kwerekana ko bakomeye, ariko ntibibagwe neza. Irindi somo dukuramo ni uko ubwinshi buba budahagije kugira ngo abantu bagira imbaraga za gisirikare, imbaraga zo kurwana. Hari ubwo abakeya mu buke bwabo iyo bafite impamvu zituma bafata intwaro, iyo bafite ukuri, iyo bishyize hamwe neza bakitegura neza, bashobora gutsinda abenshi bari ku kinyoma. Niko byagaragaye muri iyo ntambara ya Badru. Ikindi dukuramo nk'isomo ni uko intumwa yacu uretse kuba umuyobozi mu rwego rwa roho, uretse kuba ari umuyobozi mu rwego rw'ubuyobozi busanzwe, ariko noneho no ku rugamba byagaragaye yuko ari umuyobozi kandi ushobora kurutegura neza rukagera ku ntego zarwo. Ikindi tubona ni uko nk'uko bisanzwe abasahaba barumvira cyane umuyobozi wabo ari we ntumwa yacu, icyo ategetse ni icyo ngicyo nta gusubizayo. Ariko kandi n'ikindi dukuramo ni uko habaho no kujya inama mu kintu kitari wahi, mu kintu kitari ubutumwa buturutse kwa Rugira icyo gihe, kuko kiba atari wahi nyine.
intumwa yacu ishobora kukiganiraho n'abasahaba bakajya inama, ndetse rimwe na rimwe inama y'umusahaba ikaba ariyo yafata umwanya, nk'uko igihe yageraga hariya Badiri hafi y'amazi akajya inyuma yayo, maze umusahaba umwe akamubwira ati ariko nimba atari wahi aya mazi yajya inyuma yacu kugira ngo mu gihe tuyakeneye tujye tuyabona, ariko umwanzi wacu we ntabe yayabona. Binagani n'irindi somo dukuramo ni uko Rasulu hari ubwo yabaga ariho ubuzima busanzwe nyine atabona wahi, nyine akaba akoresha ibitekerezo bisanzwe gusa. Icyo gihe rero nabyo yajyagaho inama n'abasahaba, ariko byaba ari wahi nta nama bajyaga, kuko icyo gihe bari itegeko rya Allah subhanahu wa ta'ala. Intama rero ngira ngo turangirize ahangaha isomo ryacu, tuvuga tuti ubwo Rasul amaze na bagenzi be bamaze gutsinda iyo ntambara, yohereje intumwa ebyiri ngo zijye kubwira basigaye Madina ko yuko babonye umutsindo wo mu rwego rwo hejuru cyane, abaha inkuru nziza, baragiye barabitangaza. N'ikindi kandi twakwibutsa ahangaha ni uko Rasul ajya kuva Madina yasize umusahaba witwa Abdullah bin Umi Maktum, twigeze kumuvugaho kera ko yari umwe mu barimu Rasul yari yarohereje i Madina kujya kwigisha mbere y'uko yimuka, ariko Musab akaba yaragiye mbere ye, niwe yarasize rero hariya kugira ngo abasarishe abantu. Nyuma rero ageze mu nzira, Rasul yaje kohereza undi witwa Rubaba kugira ngo agende aba ari we usigara ayoboye umujyi wa Madina nk'umuyobozi. Rero uyu rero yari n'umuntu w'umuansara. Mu kurangiza rero dusabe Allah subhanahu wa ta'ala aduhe kumenya amateka y'intumwa ye, kuyazirikana no kumufataho urugero rwiza, aduhe amahoro, aduhe umutekano, aduhe ubumwe, aduhe gukomera ku dini, ayobore igihugu cyacu, agihe amahoro n'umugisha, agihe amahoro n'umutekano, ndetse n'abayobozi bacu akomeze abayobore nabo batuyobore neza. Kandi Afurika n'isi yose ayihe amahoro n'umutekano, inzara, ibiza, ibyorezo, ubukene, ubujiji n'ibibazo byose byugarije isi abidukureho, abantu babana nyine mu mudendezo, babana buzuzanya kandi babana neza. Wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.